vugwa aka kanya itugezeho nubwo yari nkuru yari itaramenyekana niyo mpamvu tutabanje tutahise tuyibaha ni uko koroneri mbera abagabo kastoro wari ushinzwe iperereza mu mutwe ya muventura yishwe n'igisasso cyateweho na dorone naho koroneri bahati arakomereka mu makuru rero yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga za wazalendo hiriwe havuga amagambo mu by'ukuri agaragaza ku kwishongora ko mu masaha ya saa sita indege zitagira abapiloteza za fadese ziri gukoreshwa n'abacacu mu mutwe wa wagener Group zibasiye ibiniro bya emuventura biri mu gace k'ikicanga zikahasuka ibisaso byinshi nyuma y'ibyo bitero by'utwo tudege tutagira abapilote byashikumenyekana ko koroneli Castro yasize ubuzima muri icyo gitero naho mugenzi we bari kumwe koroneli bahati agakomereka aya makuru kandi yemejwe na jile Mulumba, rumba umuvugizo wa wazalendo abicishije ku rukuta rwe rwa Facebook. kwashatse kumenya icyo uruhande rwa faribese ruvugaho ni uko itangazamakuru rihamagara umuvugizi wa faribese muri operasiyo sokora du leta ya koronel ng kayiko guillame ntiyafata telefone rero itangazamakuru ryongeye kandi guhamagara umuvugizo wa emuventura ku rwego rwa gisirikare majori uringoma ntiyahita aboneka ku murongo wa telefone kugeza ubwo iyi nkuru yasohokaga hari hashize iminsi ingabo za faride zirenze ku masezerano y'agahenge kasabwe na leta zunze ubumwe za amerika zitarongera kurasa mu mbirindiro by'umutwe m'uventura zikoresheje indege zitagira abadereva n'indege za sukoyi abasesenguzi mu bya politiki bavuga ko imirwani ishobora kongera guca ibintu cyane ko n'umuyobozi w'ibikorwa bya gisirikare muri fagire desi generalis kabwe yabwiye itangazamakuru ko ingabo za leta ya kongo fagire desi zifatanyije n'iza sadek bagiye gutangiza ibitero si musiga byo kwisubiza ibice byose bigenzurwa na wa iyi mirwano biravugwa yuko izabikomeye cyane ku buryo abatari bake bazayigwamo birumvikana abaturage bagomba kubigiramo bagomba kubigiramo ingaruka dore ko ari bo akenshi usanga babigenderamo rero kwica uyu mukoroneri ni bimwe mu bikorwa byabaye mu ntambara iri guhuza emu makumyabiri na gatatu ndetse n'igisirikare cya repubulika y'adomokarasi ya kongo aho mu bice bitandukanye hari kuba intambara ndagira ngo mbabwire uko byagenze mu gace ka twiruba aho ihuriro ry'ingabo zifasha eferi de se zagabye ibitero kuri makumyabiri na gatatu zikabamishaho ibisasu kugeza ubu ngubu abo basirikare ya makumyabiri na gatatu bakaba bagerageje kwirwanaho mu buryo buri porofesiyoneri rero bari bavuze yuko byanze bikunze bagomba gufatanya kugira ngo bakureho bakure makumyabiri na gatatu mu bice byose se yafashe aha rero ikiruba bakomeje hama bombe akomeye cyane ndetse abasirikare ba m 23 bamwe barimo barahunga ubu tuvugana wazarendo fardec fdeler ingabo Burundi na sadec bose bakomeje kumisha ibisasu iyi mirwano ikomeye rero yazindutse ihanganishije umutwe wa w muventrua n'umutwe wa wazalendo mu gacika kiruba karuba muri sheferi ya bahunde muri tetwari ya masisi akagacika kakabaa amaze ibyumweru birenga bibiri kare mu maboko y'umutwe w muventrowa amakuru dukesha abanyamakuru uri muri karagace ka karuba avuga ku mutwe wa wazalendo ari ariwo mu mutwe wa muventruwa akomeza avuga ko wazalendo ishyigikiwe na fardese bari gukoresha intwaro zikomeye mu kurasa ndetse ko izo ntwaro ziri kurasa mu basivire batuye muri ako gace umuvugizi w'umutwe wa muventruwa bwana Lawrence kanyuka yanditse ku rukuta rwa ese kw ingabo za fardese wazalendo ababera n'abacajuru bakomeje kurasa uduce dutuwe cyane n'abaturage muri karuba imirwano yoboye nyuma y'uko umutwe wa afc alliance de frere congo utangiye gutoza igisirikare cyawo kugira ngo bahangane na leta ya kincaza nk'uko babitangaje ko biteguye gukuraho ubutegetsi buriho bakoresheje imbaraga umutwe w'umuventi uwa ukaba uri mu gace ka karuba nyuma y'uko uhambuye ingabo za guverinoma ya repubulika ya demokarasi ya kongo reka twihuse duhite tugera kuri iyi nkuru inkuru izindutse mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu tariki cumi na zirindwi z'ukwezi kwa mbere bibiri na makumyabiri na kane bakunzi bacu hejo twabyutse tubabwira ibyo umusi umusirikare warasiwe ku butaka bw'u rwanda wa repubulika demokarasi ya kongo ndetse tubabwira abandi babiri igisirikare cy'u rwanda cyafashe mateka baje banyweye urumogi ndetse basinze basaha bashaka kurasa ku ngabo z'u rwanda hanyuma ingabo z'u rwanda ziritabara hanyuma rero iryo tangazo rikimara gusohoka hamenyekanya amakuru menshi ibintu byabaye rero kuva ntabwo igisirikare cy'u republika eo Kongo, kyo, mungu, ya kongo kigeze kigira icyo kivuga rero kugeza ubu ngubu rero Republika demokarasi ya kongo bice mu gisirikare cyayo e FRDC bamaze gusohora itangazo ryihutirwa tugomba kuba tubagezaho rigendanye n'aba basirikare bayo bapfuye ese niki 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 bagiye gukora habaye iki niki bagiye gukora ubu tuvugane rero igisirikare cya repubulika demokarasi ya kongo kimaze gutangaza ko kibabajwe n'uko umwe mu basirikare bacyo muri batatu bagenzuraga umupaka yarashwaga apfa nyuma y'uko ngo ku wa kabiri bisanze bageze ku ruhande rw'u rwanda bibeshye iyi repubulika demokarasi ya kongo iravuga y'uko aba bageze mu rwanda bibeshye ndetse ngo bari abashinzwe kurinda umupaka ariko igisirikare cy'u rwanda ku wa kabiri cyatangajwe abasirikare batatu baje bafite imbunda imwe bafatiwe ku ruhande rw'u rwanda mu murenge wa rukoko mu karere ka rubavu umwe yararashwara apfa ubwo yarasaga ko bari ku burinzi igisirikare cy'u rwanda no igisirikare cya repubulika cyangwa se kongo fahendese cyatangaje ko warashwaga agapfa yitwa dezeme purarase anyasaka goyerisiye naho icyo u rwanda kivuga ko abafashwe ari kapurare anyasaka goyerisiye na sajyenti asimani mapenda terimide naho gatatu utaravuzi ni akabari we warashwaga hita pfa fagese ivuga ko ku basirikare b'impande zombi kwisanga ku ruhande ku rundi ruhande rw'umupaka bibaho kenshi ikinubira ko uwo yarashwe kuko yasaga gusa ingo yarenze ku mupaka ye yibeshye ngo rero bakavuga ko ngo donke bitabashimishije baba baje kuba ngo yararenze ku mupaka gusa agahita araswa muri kariya gace ku mupaka hagati ya rubavuna n'u rwanda na Goma muri repubulika dore ubuvuzi ya kongo hashyizwe donke hashinzwe ubwoko bw'imbago zerekana umupaka zigiye ziri mu ntera runaka ni ukuvuga ngo iyo urebye usanga muri kariya gace bagenda bashyiraho imbago ku buryo biguye ko wavuga ngo wibeshye ngo wibeshye kandi ngo wibeshye ko wageze mu kindi gihugu ngo wari uri mu gihugu cyawe ntabwo ari ibintu bipfa kubaho hagati y'ibihugu byombi hashize igihe kinini hari umwuka mubi cyane hagisigaye repubulika y'idemokarasi ya kongo gishinja icy'u rwanda gufasha umutwe muventura urwanya Kinshasa icy'u rwanda kigashinja icya kongo gufasha umutwe wa fpr urwanya kigali ibi birego impande zombi zirabihakana bigarukwaho muri raporo iherutse iheruka ibyemezo byasohowe by'inzobere za oni nibyo byemejwe ejo bundi perezida wa repubulika demokarasi ya kongo mu kwezi gushize felix enkisekidi arimo kwiyamamaza yavuze ko ashobora gutangiza intambara ku rwanda mu gihe ihuriro ry'amashyaka ryitwa alliance of revenue kongo ubwo rifite impuventi nk'umutwe wa gisirikare ryarasa n'isaha sura muri repubulika y'amakosa ya kongo fahadesi ivuga ko ibyabaye ku wa kabiri yabigejeje ku rwego rushinzwe kugenzura no gukora iperereza ku bikorwa byubushoturanyi bishobora kuba hagati y'ibihugu byombi ruzwi nka ejeveya ngo rugarure abafunzwe n'uwapfuye repubulika y'amakosa ya kongo rero uburumvikane yatakaje umusirikare waje mu depo yavuze ko yafashwe afite ibimogi amasashe y'ibimogi afite n'inzoga bigaragara ko bari basinze aradiyafu ivuga ko harimo gukorwa ari y'iza kuri ibi byose byabaye hagatiaho leta zunze ubumwe za amerika zivuga ko kwa kabiri ministri wayo wubanye n'amahanga antony burinken yahuye na perezida paul kagame w'u rwanda iruhande rw'inama y'ubukungu davos mu busuwisi bakaganira ku mihate yo koroshya umwuka mubi mu burasirazuba bwa repubulika demokarasi ya kongo washington yagiye isaba u rwanda uhagarika gufasha umutwe wa wamuventruwa ivuga ko Blinken yasubiyemo ko bikenewe ko impande zose zitera intambwe zifatika mu gukemura uko ibintu byifashe kugeza ubu ngubu repubulika ya demokarasi ya kongo yakunze gushinja u rwanda gufasha emuventura ariko yaba emuventura yaba n'u rwanda nta n'umwe wemera ubufasha cyangwa se gufasha ku wundi repubulika y'intumasi ya kongo ikomeza kuvuga ibi mu gihe kugeza ubu ngubu ibintu bikomeje kuzamba mu burasirazuba bwa kongo cyane cyane mu duce twa kiruba aho hakomeje kubaha imirwano itoroshye noneho ubu ubu tuvugana hamaze kuza ingabo za sadek ingabo zaje kurwanya umutwe w'amaventuruwa mu buryo budasubirwaho rero aba ngaba tuvugana bamaze aba tuvugana bamaze kuraswamo bamaze kuraswamo ku buryo ubu ngubu tuvugana abasirikare aba ngaba baje bavuye muri South sawdafurika ni mu bice byinshi byo mu majyepfo ya afurika baje kurwanya umutwe makumyabiri na gatatu bamwe muri bo bamaze kuraswa rero hari indi nkuru rero ibyutse ivugwa